Bihe by'imperuka. Murabona ko dufite hano videwo itoroshye. Murabona ko Satani yizamukiye. Noneho twajyaga tubyumva gusa muri Bibiliya n'abahanuzi babihanura ko turi mu minsi ya nyuma, ukagira ngo ni ibisanzwe. Aho mureba ni ishusho ya Satani iri hejuru, abantu bagize ubwoba. Murabona ko atari marayika w'Imana uri kuza. Ahangaha mureba ni ku mupaka wa Kongo na Zambia. Murabona ko hari ubwira kabiri, imodoka zacanye maremare, uru rusaku bihe by'imperuka. Murabona ko dufite hano videwo itoroshye. Murabona ko Satani yizamukiye. Noneho twajyaga tubyumva gusa muri Bibiliya n'abahanuzi babihanura ko turi mu minsi ya nyuma, ukagira ngo ni ibisanzwe. Aho mureba ni ishusho ya Satani iri hejuru, abantu bagize ubwoba. Murabona ko atari marayika w'Imana uri kuza. Ahangaha mureba ni ku mupaka wa Kongo na Zambia. Murabona ko hari ubwira kabiri, imodoka zacanye maremare, uru rusaku.